Umuvugo twirinde ibishuko. Umwari mwiza w'umunyarwanda yarateguraga kaboha agacunda inshinge agakusanya icyarire arinda ubwoba mukamye ngo butamutokoreza amata. Burya ngo amaze igira vuba abacakuri n'umuco wacu bagacocomera ibyo babonye aribo kirazira ziteri pfumwe bagapapana mu byo batazi. Bamwe bandarika imikondo bikurura ababagaza bakabashaka no mu mashati basagwa n'irari bakirebesha imirari. Bagobwa ururimi ntibavuge bateje ubwo burari akabageza no ku ngingo akabandarika nta mpuhwe akabatera zitateguwe. Ubwo nyirakobwa agakoba natemimenya mbere y'igihe nari kwibera masera ubu nkacana kuri minisiterengo. Ubwo nyirango agahangayika yabuze abajya guhaza yatesheje ubusugi bwe akamucyanga akamupfunda 500 ngo abone yamara kabiri. Hari ibyo twakwita nka rukuruzizi bakururira amagorwa bakora ingendo zitateguwe nge nakwita nka rwa gakoco. Iyo bikanze gukuza imibiri batereka imisatsi ikamera nk'isunzu rya samusuye cyangwa imirizo ya matembe. Bambara utujipo duto banagerageza kwikwiza jipo zose bagasatura. Bya bishwangi bikinze umuyaga waza ugashwanyuza bagasebera mu ruhame. No ku bahungu haba rukuruzi akarimo kabo kararegarega ibyo bita gutomagiza bakugabira ibyo badatunze. Yabikanze gukuza imibiri bagura udupira duto bakaducimbura amaboko ngo tubagaragarize ibigango cyangwa ubusitani bwa Adamu. Bataha ijoro rijigiye bagataramirwa n'amajeri nkamwe bataha mu majuru. Izo nzoga nziza muterekwa imyambaro myiza y'abahonga za burusheti babashukisha zizabashinga imishito. Nimukunda amagara yawe ukagambira ejo hazaza heza zitungire 500 yawe amagambo yaha agaciro nibwo uzabona icyicaro. Nimusanze w'umusizi urasabicubiye umuco wacu mbe banyarwanda mu nyungane twa gucika rukendero ngo ingendo yacu be kwangara. Yari umusizi usuga bagasigara basiganuza nitwizera Imana ni ga mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye mu kigo cya College St Bernard de Camps.